shambashari bararokrasije nyine ariko wumve nanjye yaravuze gato ngo bamfate da no muri kaminuza ibyo nabyo bibaho birukana ba Seriemani baragufata noneho ugatanga nk'ibihumbi nka senkani cyane ukanasibira uvugishije ukuri yego kumana bikubita ibihoro ahubwo se sheri wa musista nyine bita Divine nababwira uretse singiye kumubereka utiki kandi cyane ariko ndamwanga nubwo ba Florette bagiye ariko sinzigera muturiza muze tugende murebe kuntu yigize wa danje yaje afite amaraso ashyushye sinakubwira mbabaranyere ko umuntu ari tugende ukamutwereka kaba karaho gusa ngarashamaje ndumva arenze ko n'ibyo bintu yaza ariko ibibazo umva hano no mutipe sundi bura abona baje kuko yamwenda umva njye mbona nibirenze kandi nawe ni iki tujye kureba ariko uwo muntu watubere kumutwereka tugende mwereke muraza kumirwa mwana wabyumvisha gari ntabwo nabyumvaga ariko ni umuntu ufite ikibazo sinzi ikibazo abakobwa bari muri kaminuza bamora cyo kuvuga iki ntabwo bizi wabonye ukuntu abafurete itagiye bangize none na Brenda yaje nta muntu n'umwe Brenda mwagakara oya ikibundi Florette niwe mwagakara yaragiye noneho haza undi Brenda undi usigaye ugena abakopine ndamubona nawe rwose sinzi ikibazo ufitanye nawe niwe arambwira ngo baji subiza bigenza gute ariko nyine rata nta kibazo mfite kanizingira imyenda kuko zakora icyo bashaka igihe kizagera babone ko banibeshye ntabwo bizi urabona ko agakanzu atari keza agakanzu ni agakanzu nyine nakaguze ngiye kuza muri kaminuza ariko noneho nzakajyana gusenga ku cyumweru wow ni keza cyangwa waguhora yuko wambara neza oya nyine ndashima Imana ko amahiti nkawe ukunda gusenga ntabwo uzansiga tuzajyana gerageza tujye gusenga ni ibya mbere gusenga ni byiza nyine mfite amatsiko yo kambara nakaguze mbona sara kambara amatangira ku cyumweru yego singise mbona adashingata na byina di dose ibi mbababwira maze icyamamare icyamamare muri sisi bitari marazinga we mundebere wajya ngo nibyo by'abagore ibizaba bituma ababyeyi babyeyi uzaya ababyeyi babyeyi niyo bazajya babyeyi oya mureka ariko nubundi reka nkubwire ntuzambanaho rero abanyabafurate yagize ngo nakorohera wumve ngo nje ndi mushya ariko uriya watangiye uriya nawe ngaravuze uri kuvuga ibiki sera rega bo ugize wadanje umwe aramwera ngo n'abapadiri bagenzi bawe abagabo nta nubwo mukunda buryo nubwo munziza ubusa niko se none biratwabyita iki kubuye nese yawe muhinzira genda yego baba shari ngaho tubwire ko usigaye ariko ngo uri umujyanama w'ikigo cyose ni wowe umwose uragafashe ni wowe usigaye asubwo muzagezeyo gutoteza undi mwana ati mansera sheri bifase mama wanjye ubuse ko wamutumye amera kuri nibyo kuko bibashimisha ncaho namukurikira kuko ndabona nta kigenda cyawe urababaye murasa mbwire ndiho biro bya principal basabirana anisoni sheri nuriya nabwo yakomana kigenda ariko turamwumije noneho mbaza ngo bigenze bite nubwo nturutse hariya haruguru abahungu yola noneho igihungu mu mazi Oji original ezete mwana w'abana Yemana kuki mwana muza gutya n'umwe wacu kumbwira ngo abahungu twahuriye aha ngaha beno turafere wa Haruna dore ariko subundi ntaranyibagiwe Madiba Miro original papa cyangwa papa drip iPhone ibirombe uduti n'iki ntabwo by'ikina mani birahari nta foto nta cyabaye wangu iti nawe nagira utemana ya kujya muri petit frere Petit frere ukunda isomo
ko ngewe sinjya nikumbura ariko ngewe ariko nawe ku cyangwe akaba ucura kuri wowe arabizi asa ko kivugira ibintu petit frère asomane kukimutigama reka tumwumva ariko gato nyine mani nubwo nyine mu bamutwika mani tumunikora by'abahungu mujye muzekana no kwiga mani serious kamubwire impamvu ngubu turi muri life ya fast kandi fast man kugira ngo haze ntabwo haje nyine hari rabo zirenze urumva twumve mani hari rabo zirenze hari workshop zirenze kandi zinatwika tu high plus musanze mu bigo bya mbere kandi mani nyine ubikoresheje mani sharo na wagira ubuzima mani aseka mane nkubaze gutwika vuruta uko njya stage ari abantu bagaguruka natambuka inana zikamanika amaboko umuhungu iki nasagara nyinshi zabize ubwo byo bintu mumbarize ngo aho twavuye azo workshop twahase esera yibagiwe ko twaje kuminuza twese dupatumbe 40 bingana mu mazi bya basari naje asobaneruye nari nise bad yo kumbwira ngama twari buhuye ahangaha nta animateri nta animatrice nta master na principal ngiye muheruka turi mu nama aza duciringa n'ibyo muvugana iki ariko nababwira ngo umungu nyine mu nyumba mani sibyo nyine wenda mwana kwikora tusubye kwikora ibintu by'abajama kwikora neza sibyo ariko mujye musigara n'akanya gato nibura mani bakomeretse isomo ase muca kamane nkubaze uwe zirana n'ubureba zabize Divine. Iki gitumiza kwivugaho. Biriya ni ubwa mbere bikubayeho. Shari rusu nakora iki ko? Nyine biriya ni ubwa mbere bibaye. Please. Nyumva ndabizi neza. Ntago abantu bose bakubesha. Si bose byo muri kaminuza koko. Oya waje kwiga. Bintu nyine ugomba kubicamo bikagukomeza. Shari ndarambiwe. Uri kumva Imana yagukorera ibikomeye utanyuze mu bikomeye. Shari ari abakobwa. Ninzi ko Furete muruhutse. Ariko noneho Brenda waje we. Ibintu tugenda muganga kwinginga. Sibyo. kandi n'ibyo abahungu twese ntabwo ari byangiye nyine by'abahungu twese n'umusore muraza uzanazagara mane kwiga ndabizi tu ntari guta tugomba kubiprefera nk'abahungu ariko cyambere mane ubwabwira ukuntu weekend iba yatagiye nk'iyi ngiyi wenda n'umuntu yabonye ibyo bicwa nanjye wabura sinababujije kwikora mani inana zanjye muzifate muzizana turimo turi muri classe ako nitugera ariko atari ibyo tuzige burya gasenga adege g'abahungu ariko kabiri nizo buriya kwiga ni byiza kubera yuko burya n'umuntu wize neza n'ababyeyi bacu bize ikaramu iri kugura 5 reba wize mwana ahubwo nyumviriza kabiri twebwe turimo turiga kandi kugura ibintu sinababujije kwikora ubundi iyo mirongo arimo turasira n'andi barasira umwana ugiye muri primaire ngo ugende ngo urumva wibuke ngo uzamure ipantaro ngo ntuye n'iterambere utebeze utebeze ngo wiyogosheshe yarabeshye oya icyo mvuga nibyo njye niba nkubeshye mite bya mukuru natinda ariko ntabwo rihera bro urusa uri mukuru uri mukuru hehe akunda kuruta ese muja muravuze neza Jay Paul kabakabanya nyakwigendera avuga ngo hari ubwana haje ubwana undusha ubwana ako kantu ubundi ase muja kabaza kubaza ubundi ko bukanye mfitemo inyama zanjye ebyiri ubu ntabwo wakorana byeri hari ikibindi cyaruze uko cyabize ukivuga kuri byeri nawe ibyo kwigara byibagirwa umwe arimo yivugisha wagize ibyo wakora byose wakwikora wana ngo n'iki byose n'ijyana imbaraga nke zawe turaziza mucaca babwire bro sibyo wenda abahungu twaranahuje tu badusanze ndamukago turaciringa nk'abahungu arabimenya turahuza sibyo ariko cyambere tu niyo nama bikenewe ariko mani we ducenjinga tu noze uri gutegura ko ngemba nibere mu masho yanjye nibonera inama tugomba guciringa zabize muri kaminuza ase ko bize muri secondaire high school inama zabanamo zigana nk'izibaga umwana mwiza uramubona high school mwaka bafite kwese agapara kabize nawe nubwo arimo abivuga ari kwigiza nka
bazagaraga bagiye gukora kandi katubayo uzasubiza byerera abakobwa birirwa natakazi twabanire cyari makuru namwe uzayinjira menya ukuntu ari ukuntu mushyiramo byate n'ukuntu ugasanga murebe muri note gusa nabahaye na exercise fine dukora ntabwo nzabakora nta kibazo mwitegure neza gusubira hariya kwitegura neza turiteguye kandi ikibuga tuzashushanya neza umenyeshe n'abandi yego ndababwira cyane ntabwo biba nabaze kubaza baby bana bibwamishe original ako saragere kukwita kabizi mana muba mwatuje ntabwo mwabinkora ahubwo si nkuru amakuru mashyashya meze mwamenye ibyabaye ndayibwo zabimenye yego umubyeyi birthday yatwibye urabona ndi kukubeshya se wowe ihera ijisho nakubwiye ngo umubyeyi yatwibarutse wereba kuri mesaje mwarebye mesaje mujyaga webe yabi credit none se ahubwo turabera ahubwo birabera byaberaga hano yakinegura ariko bazana ibyo kubera buri kave ubipangama Yesu aravuze akagusanga mu muru. None uretse pasiteri mubwire n'akantu. Yesu yaravuze ngo ariko ngo mfite inyota kuva uwo munsi rero. Yatumuye iki? Tugomba kugira iki? Yatumuye manu nyine mu nyungu. Zeri. Ubwo ngubwo abana twese tuvuga tugomba kwirinda cyane. Mubyeyi nyine amenyemo akantu. Ariko rero muzwiye ko stroke nayo yashize. Mwana w'amwana ijambo rimwe. Iyo twanyweye byeri tuba twariye. Neka dukubitira abamotari dufata ifoto. Ariko rero nigiye muri gufata ako kanya nyine munareba aho muri bwicare. Ngiye kureba badge. Ubu rero ugiye kubaza. Sigaza unababaye gakayi. Ugiye kuba gakayi ndi none ibintu. Ntagenye. Nawe unyumve. Izo kabiri ziriya ntage. Ndivuga ntibayisanga mu bari. Wagiye yarango abandi ndagote. Ntabwo mubizi ahubwo mujye kumureba. Cyangwa nawe niba byabereye. Uzankumbura. Tugende ariko yewe umwero bageze ko nabanyura hirya bebe mata mugere sinasimbutse ko ahubwo shambutse ko ahubwo uyu munsi irahesha ipanama nyine bifuzaga gusaba n'akakabiri hari n'akakabiri se kandi Brenda cyane nyine ko nyine sinzi noneho kuranyemerera pe nakubwiye ubundi ikintu nshoboye ntabwo nyine nakora gufasha umuntu buri umuntu mwiza bise noneho nyine nagiraga ngo nzaze nsobanurire nyine aho mba iwanjye wawe wanjye okay nta kibazo uzaze Brenda uzaze nzagusobanurira sinzi uko nabivuga ariko urakoze cyane ntabidanje ariko biba binarimo pe ntabirenze nyine ntabwo biba byoroshye ariko nyine umutima nk'uwo ntabwo ari abantu bose baba bawufite buriya njyewe icyo mfite iyo nyisangije abandi cyangwa se nkagisangira n'abandi nibwo mba numva ko nyine ibintu bimeze neza ari amahoro urakoze nyine gahunda nyine yo kwa gatandatu nyine ubwo nzayubahiriza nta kibazo mwakoze nyine kunyemerera gatandatu nzagutegereje ntari après midi byibuke urumva se nakwanga kubahiriza umunsi wamaye sawa nta kibazo ngenda cyane no ku kawifi nyine hari turi search ndimo nawe nyine ku makuru wifi ngiye hari ahantu nari ngiye hano imbere sawa kandi mwakoze cyane yego namwe Shari, wikwita ku byo Brenda bakubwira, sibyo? Shari wowe bireke ntabwo ubizi
ubusaba Brenda kuko nabatwaye iki niba banuteza nkunda Baji barabona kuko Baji ntamukunda Shariri sigaye nikiza impamvu naje kwiga kaminuza gusa nyine riri ndashimana ko yamaye inshuti nkawe ukunda gusenga umva hafi ungira inama ndagushima kuri mu ruhande rwanjye gusa nawe urabizi neza ko tudasenze ntacyo twakiraga wikwicuza impamvu waje kwiga hano kuko hari benshi bari kubyifuza Divine gusa riri njye guhamagara Baji niyame angendere kure ndebe ko nibure nabona amahoro mu mutima wanjye ndebe ko nakiranuka nawe y'abakobwa oya ntabwo wari umwanzuro mwiza Baji nawe ni ikiremwa cy'Imana nukubwiye koko ukuntu birirwa bamuteza uravuga ngo ntabwo ari umwanzuro mwiza please wowe urabizi neza ko nta kibi Baji oya riri ntacyo nakora ni ukuri uretse kumwiyama akagendera kure kuko ntawe ufasha bwenge ikeneye kuko ngiye gutotezwa ndabirambiwe please ihangane ndabizi neza ndihangana gute ntambuka bakavuga sigaye ntambuka nta wundi basigaye bavuga ni Divine yabaye intero muri kaminuza please ibyo bicamo ariko birarangira ntabwo ari wowe wenyine pe oya riri ngiye kumuhamagara n'uwo mwanzuro Divi wanze kunyumva riri urabizi turi inshuti ariko yamufashe umwanzuro wo kumuhamagara Divi wanze kunyumva please Divina umusaza mamagaye Baji yo Baji ngo bimeze bite se man meze bite negre ese man ko nakubuze wanshitse kandi nshaka kuvugisha nibere hano ku kibuga cya football ariko ndabona nyine yagiye kubaka match ka volley ngo mfitiye amakuru nta karaho man turere n'iki barambwira ariko ataba ari bya bindi bimwe byawe man bro nta karaho nari bitu okay sandaje ngugireho man ndaje ngugireho tuvuganeho gake kambi chatting ngutegereje nyine ndeba nako kamacu ko byagenda uwo nta karaho ayola bro kire gute papa wanje ni wanema sinagoye kumba nibere ku kibuga man bigiye bangombwa ntabwo nyine tu bigiye bangombwa man ko umuntu akazi kuri refreshing aha boro takoza hano ho rwose aha boro bari neza byataye nabona kamanche kakora ibyo kagiye no ko kagiye kubona mpamvu nayo natsinze hano ngo ngereje kwirera rumwe rero shaka kukubwira rero gutese wambwiye ko ufite amakuru shana amakuru nyine ndakoze n'ibyawe ndemwe byawe ubuyawe agakiniki ari imwe byanjye man urabizi hari umukobwa nyine wakwiye gonse kumusobanurira imibare man akanyene hakwiye garashaka kunsanga kono gashokana tujye mube kandi wasanga wigize papirone ukavuga ati wapiga ntemereye tu ntemereye ariko nyine no kumono wanje ariko iki ndawo umbwire ngo pass ukoresha umwana oya rwose urakanze ngibwire mani hari ukuntu umuntu abona amahirwe akayapfusha ubusa aho tazatuma wamugani bavuga ngo imboga n'iki ko kubaho rega mani we ikibazo cyawe ubucuka kabisa singushutse nte mani muri segonderi twatahiye mani ni kaminuza twagezemo warunu kaminuza ariko kaminuza ntabwo bivuze kwigira nabi mani ubundi wowe akiza utumufata kamutengeneza agaterera arahaso urumva mani sha niyo uragiye kanze ngwire mani amanota tuzi igihe cyo kuyashaka tuzayashaka ariko nanone ni igihe cya enjoyment ni enjoyable
ntiwivutse ayo mahirwe zarebe ko karasi ari n'undi uzongera no kuvugisha reka ibidage ya danjo kamubwire sibyo wanyereye nimero ye nkikorera dawa umubare mwene wambaye musobanurire ma ariko nyine namwemereye kanzareba ibyo ari byo nyine nazi hekenye umwana wa Runo hekenye umuntu we izo katavuze zinga umusange ngagusange muri karasi cyangwa muzane imbere aha hose ko wayicara ugakora akumva niko wasanga ari byo mana asanga ari byo nk'abandi muri nigira idage ariko kanagusura ari wane harabizi jewe nago sha ubundi ugomba kumuzana ukamwenyegeza fresh ariko raho ubushukana mazi bro cyoza cyawo ubushukana ariko nari no nyine hari ibintu ngiye gutegura man no nanjye ubonye guhita nikatira ku kamaci urasikumbwira ariko iyo dawa ewan wowe turi kumwe tu ahubwo uzampamagare numve mace warona sawa man Allo? Bagiye bite? Wese ko ushaka. Ni Divine wa undi wigeze gutwaza. Yego. Ntabwo usanga nta kibazo. Sawa. Fine bite. Makurusi. Mustese ko marutishimye. Ese neza. Se nyine ari ikintu ashaka kubwira. Ikibazo? Mbwira rwose. Baje. Yego. Ndashaka nyine kukwiyama. Niba ndashaka kungendera kure. What? Nagwa ntuzongere kumfasha, nagira ikibazo na kimwe ntuzahabe, ntuzongere kumvugisha, ujye ungendera kure. Ntabwo nshaka ngiye gukomeza guhura nawe, nta n'ubufasha bwawe nkeneye, nakiyitaho. What's wrong with you? Icyo mubwiye ni icyo, nta bufasha bwawe nkeneye na rimwe. Ndizera ko ubyumvishe kandi unyumvise. Divine. Hoya ndakura nizera ko unyumvise. What's wrong? Divine. Burası Divine wa? Reka turebe. Ndabona yaseyinze ngo tunini. Reka twinjiremo tunamurebe neza. Sako twaye umugore.